Tu garotse turi kuwena umusinga safuriya kajerekani gasupere gafurusheti se cyangwa se kimamiro cyangwa se cyamanyora cyangwa se lioni cyangwa se tayiga cyangwa se woruzi hano kuri Nguruguzu TV reka twigarukire n'umutagatifu noneho rero ikipe iravuga ngo mbwira abantu cumi na babiri ngo bari intumwa za Yesu ngo ariko bavuge bari hano ku isi pana b'icyo gihe ngo vuga amazina ya abigishwa ba Yesu bo uko wongereho nijyawe reka twibarukire noneho urumva umusari wa mbere yaravuze ati kuburiwa nicyo gishoro bamwita Jay Polly ngo tangira business ko hano menshi abandi bakurushije ngo uzige ishuri urusha nabeshe cyane buteshoti witwe kashi mani mani umusore wamwita wa kabiri ebana bamwita gangsta baravuga ngo ni bulldog buda dabo madaboti jisho ry'uruvu ngarangije aravuga ati ngo kaplo pilo mashini umusore wa gatatu bamwita amajide blaka ngarangije aravuga ati mpaka njye sinshaka gusubira mu cyaro nambutse Nyabarongo sinshobora kongera kuzambuka Nyabarongo ukundi ngo yenda nzabe nk'umugati pifula wahita agaruka aravuga ati pifula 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 wajogo wajogo nawo muhanuzi arangije nawe akubitamo afroye gizo nizo ndwanyi za Yesu ngiyo ndwanyi ya kare none irenze gagaruka bamwita fayamani arangije aravuga ati nyega nyega ati muzadukumbura nicyo cyatumye tuba abahungu ngo kugira ngo tuzakore umuziki ngo nicyo muzatwibukira ngo nago muzatwibuka twapfuye arangije agaruka mu njyana ze zitandukanye arangiza ati amashimwe ati shalomu shalomu ati cyubahiro n'icy'Uwiteka izindi ntumwa ziba ziraho hafi Medi warangije aravuga ati ngo urukundo ngo ni amayobera arangije arambuka ava mu Rwanda ajya kwirebera urundi rukundo rw'ahandi nawe yari icyamamare mu bigisha ba Jizasi Bruce Melody ngwanyi ya gatandatu Melody warangije arababwira ati nzabakubita ikinyafu Melody ngazajya bakubita ikinyafu ubwo nibwo bwari ubutumwa bwe bwiza noneho ndumiwe noneho noneho reka twigarukira n'abandi basore baba bagiye batandukanye tugeze ku mwanya wa kangahe n'uwa munani umwanya wa munani Tom Cruise arangije aravuga ati mbwira yego ngo niyo wagenda ngo nzarara nkanuye kugeza igihe uzagarukira ngo mbwira yego sha mwari murenze mwa basore mwe izo zari indwanyi zimwe Yesu yitwazaga ariko arangije arazibwira ati mbasize ku isi muzavuga ubutumwa bwiza yola yola gitoko warangije arazima ariko asiga umurage arangije arakubwira ati umukobwa ni ikibaju gisupusupu umuhanuzi nyawe noneho we yaraje aravuga